tekereza ko Isirayeli hari umuntu yigeze ya gutera sibyo hari umuntu yigeze ahubwo irivuna mu gihe yatewe uziko Ezbora bafite ingabo 150,000 cyaje bivuko wewe wabyakire gute riraje urabona ukuntu ari amabombe yamenekaga kuri Isirayeli kuri nge ryari joro ribi kubera ko Isirayeli ntabwo nifuza kwirimboka ku ikarita y'isi kugera na Iran nako umwaraba hari ku isi hose naongere mburira barabo umugisha bahawe nibakomeza kuwukoresha mu gushaka kurimbura abandi ku ikarita y'isi baza kubitwa hanyuma baze noneho baciye bugufi bemere kwiyunga kubera ko Yesu azaza ubwo bwiyunge bwarabaye kandi muri ibi nabyo hahishwemo guhigwa kwitorero ibi ngibi byize ntambara byose biri kuba bihishwemo guhigwa kwitorero kandi abakristo ntibabize ubu turi gufana Isirayeli tugafana Abarabu tugafana Irani tugafana Amerika ariko ntituzi ko umugambi mugari uhishe muri ibi ari kurimbura itorero gute pastor nguhurugero Irani murabizi ko ari abaperesi ntabwo uzi ko bigeze kuza bagatwara abantu barimo ba Danyeli n'abandi hafi buri myaka 10 barapfa ukibaza kuki badafite uburenganzira bwo kubaho gute nta bwami na bumwe ku isi bukomera utabanje gufata buri rero na Amerika kugira ngo ikomere yabanje gufata abanyayisraeli kubera kubone irabafite yego buri none n'ikibirwanira nayo kugira ngo ikomeze kugira imbaraga igihe izakura amaboko kuri Isiraeli izahita itsindwa ku isi uwo munsi Yerusalemu nzahindura ibuye riremerera amahanga yose abazagikorera bose bazakomereka cyane kandi amahanga yose yo mu isi azateranira kuhagwanya intambara gatatu y'isi subona rero izahura na ya ntambara ivugwa mu byahishuye 15 ya Armageddon yego binyibutsa amafoto ya nyirubutungane papa ari kumwe na bamwe mu bayobozi bakuru b'idini ya Islam hirya no ku isi hari nayo tujya tubona bakarabya ibirenge ubona hari icyo bivuze biriya bintu bamwe bayakoresha nk'ikimenyetso cya ekuminisme berekana ngo kwihuza kw'amadini kandi nabyo abantu ntibabifate ho rumwe ntibabivugeho rumwe bibiliya iravuga mu Baroma turabasuje mwese abakurikira ibiganiro byacu kuri Agape TV niteboje n'ubasuza nejejwe nuko tugize umugisha wo kongera guhura na pasteur kugira ngo tuganire tubahe ikaze pasteur karibu sana kuri Agape TV murakoze cyane ya murakoze namwe kuduha umwanya kugira ngo tuze kubasha kuganira mu gutangira ndibutsa abantu yuko muri kino gihe isi yo navuga ngo isi yose ihanze amaso ibiri kubera mu isi cyangwa burasirazuba bwo hagati no kuvuga intambara za Isirayeli ihanganyemo na Hamas Ezbora ejo bundi banateye abahuti bo muri Yemen Irani nayo irabarasa hari ijambo Netanyahu yavuze Benjamin Netanyahu yavuze aravuga ngo kuki yo duteye aba Hezbora Irani ari itaka twatera aba Hamas Irani igakomeza ivuga ko tuyibangamiye twatera abahuti tujuri Irani igasakuza ikaba ivuga ko hari ikibazo turaza kubireba nibitero byagabwe ngira ngo benshi mwarabibonye ariko mu gutangira rero tubahaye ikaze reka dusabe pasteur kutwinjiza mu kiganiro duheshe umugisha mu isengesho Mana mu izina rya Yesu turasenze kugira ngo duhe gusobanukirwa ibyanditswe duhe ubwenge bwo kubimenya neza bibane natwe mu izina rya Kristo Yesu amen amen pastor mu gutangira ikiganiro cyacu nagira ngo tuvuge gato ya Isiraeli mu buryo bwa politique isanzwe y'isi uyibona ute mu buryo bwa politique isanzwe Isiraeli nyifata nk'igihugu cyo nshambere kubera ko Imana yabwiye Aburahamu ko izamuha igihugu ikura Abisirayeli muri Egiputa ibabwira ko ibahaye igihugu kuri njye ni igihugu cigenga hanyuma
ikintu gitangaje mu buryo bwa politiki nta mpire nimwe uzi ku isi yakomeye tabanje gufata kariya gace noneho aba duhere kuri Iran Irani murabizi ko ari abaperesi ntabwo uzi ko bigeze kuza bagatwara abantu barimo badanyeri n'abandi yego bakabamarana imyaka 70 ni kuvuga ko abaperesi nabo bigeze kuba ampire iyo wese ikomeye yego kandi n'uyu munsi yurebye nanone barashaka kongera kuyobora isi yani hari Amerika hari Uburusiya hari Ubushinwa hari Uburayi hakabaho Korea ya ruguru ego noneho ugahita ushiraho Irani irasa nk'ari ihagarariye abarabu ego noneho barashaka kongera kuba ampire no kuvuga ko urebye ahantu hose bashize imitwe ingabo ubwo harimo Hezbollah harimo abahuti harimo Hamasi yewe no kugira hano muri Djibouti ngira ngo abakurikije ijambo rya Netanyahu babonye ikarite ebyiri yayanye muri UN ejo bundi yego kuriya niko kuri mu byukuri ubona ko uburyo bari gupanga ingabo ndavuga Irani bashaka kongera kuba ampire ikomeye nka cagi hanyuma rero kuri ibyo bihugu by'ibihangange byose mvuze kuri nge gukomera ntacho bitwaye ariko uribuka ko nta ampire nimwe yigeze ikomera itabanje gufata hari ahantu yego kuvuga ko Irani irashaka gukura Isiraheli ku ikarita y'isi kugira ngo hanyuma kibi igihugu gikomeye ku isi Amerika nayo ikavuga ati ibyo aribyo byose nange sinakomera ntabagwanyeho Irani irashaka amaboko mu Burusiya mu Bushinwa n'ahandi urabizi ko bakoranye amasezerano biriya byo turaza kubigarukaho turabisorizaho biraganisha ku ntambara ya gatatu y'isi ariko icyo nagira ngo mvuge Isiraheli mu buryo bwa politiki ni igihugu Imana yasezeranije Aburahamu keretse kutemera Bibiliya ariko wemera Bibiliya Isiraheli ni igihugu ariko nanone igihugu kijya kutwara ubutaka bw'abandi nibyo ngira ngo nabarabona ibyo barwanira babatsi kuki mudusanga iwacu mugashaka kudutwara ubutaka kuri nge ibi ngibi ubajije niyobera gute Isiraheli yabayeho yego duhere wenda mu gihe cyo kwa Mose Imana isezeranya ibasezeranya igihugu irakibaha wari uzi ko kuri ubu bafite ubuso bwa 30% igihugu bigeze kugira noneho ibasezeranije igihugu muri 70 mu gihe cy'ubunyage bw'imyaka 70 baraza babarimburana n'imizi barabatwara babajyana mu Babuloni imyaka 70 yose badafite igihugu baragaruka bagarutse barongera barisanasana babaho bigoye ariko ejo bundi nyuma ya Yesu muri 70 noneho bamaze imyaka 1870 baravuye ku ikarita y'isi uko niko gutakaza igihugu cyabo yego hanyuma kuri nge ndashima Imana ko batarimbutse ngo bashireho nubwo bahuye na genocide yabakorewe hagafamwe 1.6 million noneho ahubwo twakwibaza kuki badafite uburenganzira bwo kubaho n'abantu batari benshi ku isi ariko nanone hafi buri myaka 10 barapfa ukibaza kuki badafite uburenganzira bwo kubaho abo bavuga ko bafashe igihugu cy'abandi ni nabimukira bo muri Turukiya ni bo muri Palestine n'abantu baje gutuzwa ahahoza Abisirayeli ariko kuko bamaze imyaka 1870 nabo bumva ari iwabo ninde wabatuje pastor yivuze ngo baje gutuzwa nibyo temeranyaho n'abantu ntabwo uzi ko Turukiya yigeze kuyobora kariya gace empire ya Ottoman yego icyo gihe uzi ko bari kariya gace ukuntu babigenza baraza bagakura abantu bose iwabo bakabatwara bagahita bazana abantu biwabo
bakabatuza hahandi hahandi nuko byagenze abarabo nuko babigenza rero ni batakaje igihugu byose bafite uburenganzira bwo kubaho rero ikintu dushobora gutekereza gute hadashira imyaka 10 badapfuye gute batemerewe kubaho kandi nanone ni icyo dukiye kugarukaho gute nta bwami na bumwe ku isi bukomera utabanje gufata burero na Amerika kugira ngo ikomere yabanje gufata abanya Israel kubera kubone irabafite yego eh burero none ni kibirwanira nayo kugira ngo ikomeze kugira imbaraga igihe izakura amaboko kuri Israel ba izahita itsindwa ku isi ntabwo izongera kuba igihugu gikomeye ku isi ariko igihe cyose cyifatanyije na Israel izakomeza kuba puissance mondiale kubera ko kuri ubu ibyo Amerika igeraho 60% bikorwa na Israel secrétaire d'état no mu Israel yego nibo bakire bari kuri top y'isi muri Amerika oya na former president Trump yavuze ko bafite ibisekuru yego rero ntekereza ko kuri ubu imana nakugahenge imana kibahaye ari umuririmbyi yaririmbye ngo ntiyahombya twashira ubu biramutse dushobora kubyuka mu gitondo dusanga Israel itakibaho ku ikarita y'isi hari cyo byabitwaye isi byaba bigitwaye kuri nge nta gihugu na kimwe ku isi gikwiye kurimbura ikindi nta gihugu gikwiye kurimbura ubwoko nta gihugu gikwiye kurimbura abantu citwaje ko twe dufite urugero rukomeye rwa genocide yakorewe abatutsi mu 1994 iyo ubyuka mu gitondo ukumva ushaka kurimbura aho abantu icyiza ikintu nababwira cyiza Imana iba mu ruhande rwa nyamuke minorite abo bantu Imana iba mu ruhande kuko ihumbije gato yasanga batakihari hano hari commentaire y'ikiganiro twagiranye ubushize ariko hari nyinshi zisa nayo ariko ndagira mbari yo nsoma yitwa John Peter Mugarura yaranditse ariko sinemeranya n'abantu bitwa bigisha bijambo ry'Imana ariko bakanyuranya na Bibiliya bigisha bityo bayobya abigishwa babo icyambere sinemeranya n'abavuga current Israel cyangwa Israel y'ubu ngubu nk'abantu bari mu mugambi w'Imana kuko Israel iriho ubu ngubu ni imiryango iri yonyine wa Yuda n'uwa Benyamini ikindi nuko imikorere yayo idafite na kwihurira n'ubushake bw'Imana ahubwo n'ubushake bwa USA cyangwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi byanditswe ahubwo bikavuga ko izabanza no kurimburwa mbere y'uko Yesu anagaruka kuko ari we ufite ububasha bwo kuzongera kugarura imiryango yose ya Israel yatataniye mu mahanga yose ndetse niwe uzongera kugarura ubwami bwa Israel pastera zagenda akora ubushakashatsi Israeli kuri Israeli kubera ko ukuntu igendera ku mahame ya liberalisme bakora ibyaha bikomeye birimo n'ubutinganyi n'ubwicanyi ndengakamere ku bantu b'inzira karengane icya kabiri nuko kuvuga ko antikristo azaza n'ukujisha abantu kugira ngo batamenye antikristo wari we antikristo ariho ndetse amaze n'igihe kirekire akora imyaka hafi nk'igihumbi n'igice kirenga akora ndetse ni nawe uyobora igice kinini cyane cya Christendom abiyita abakristo reka mbanze mvuge gato kuri iyo comment ya mbere wenda ibya antikristo dushobora kubigaruka arayivugaho hari ibintu numva uwo muntu atazi gutandukanya ntazi gutandukanya ubu muntu ku uburenganzira bwo kubaho n'imyizerere tutarinjira mu by'abisirayeli bizera tubanze tubareke babeho yego sibyo bemerewe kubaho nk'abantu bemerewe kubaho nk'igihugu ariko ngo nibo bashotorana nibyo yavuze hano yagaragaje uko nagira ngo nkubaze muri bica inzira karengana nibyo yavuze tureke ubu yego ubu turabareho kuko bamaze kuba puissance mondiale muri batwagwa ibaburoni bari bashotoye nde hawe hanyuma se ejo bundi mu 1000 muri 70 bava ku ikarita y'isi bari bashotoye nde bari bafite iki igihugu kibayeho mu mezi abiri gusa bagategwa n'ibihugu bitandatu bari bashotoye nde bari bashoboye iki bari bavogere ubutaka bw'abandi bari bavogere ubutaka bw'abandi butigeze kuba ubwabo
ariko bufite ababuhawe nkuko yageze kubivuga babuhawe nande nabo mukuza bamwe barabuguze abandi barabuhawe rero tubanze twemeranywe ko nabantu bagomba kubaho ni igihugu yego kiretse uvuze ko aba bantu muri 94 bica abatutsi baravuga ngo nubwoko bwavumwe ntibemerewe kubaho imana yarabatanze ibyo byavugwa n'abitwa bizera kuri nge iyo ni ingenga bitekerezo okay ni ibintu bitari byo reka rero tuvuge ko batakiri mu mugambi w'imana iki miryango ibiravuze se yuko ngo ari guteza kajagari cyangwa nakavuyo reka nkoresha iyo mvugo avuga ati indi miryango ntinariho itegereje ko Kristo azagaruka kugira ngo agarure ubwoko bwatatanye tugaruke ku ijambo rya Netanyahu yaravuze ngo ku ikarita y'umugisha twumvaga haboneka nka gari ya moshi iva ruguru ikamanuka kandi uriya muhanda kuko wigeze kubaho uva ruguru muri Siriya ukamanuka ugaca kuri Galilaya ukamanuka ukagira muri Egiputa no hepfo numuhanda w'ubuhahirane wahozeho usanzwe none ubu Irani iri hirafunga ahantu hose iri hirashira ingabo ziterabwoba utekereza ko Isirayeli hari umuntu yigeze ya gutera sibyo hari umuntu yigeze ahubwo irivuna mu gihe yatewe uziko Hezbollah bafite ingabo 150,000 yego kandi bamaze igihe biyubaka Hamas ni Irani birumvikana noneho ukagoteramo ukabagoteramo hagati kugira ngo uzabatungure ijoro rimwe ububukire ubarimbure ku isi yurebye kirya gitero cumwa kushize ukuntu cagenze byari bimeze nka gutyo kubera iki twumva barimbuka kugitwumva badafite uburenganzira bwo kubaho kuri nge dutandukanye ibyo bizera n'uburenganzira bwo kubaho nk'igihugu hanyuma ibyo kwizera kwizera n'ubuntu agakiza n'ubuntu Bibiliya ivuga mu Befeso no mu Baroma ibice bitatu ko Imana yanangiye imitima yabo kugira ngo ikize abanyamahanga ariko ntibatakaje igikundiro bafite ku Mana niyo mpamvu na n'ubu ibagwanirira harabavuga batari ku bwoko bwa Isiraeli mukomeza kuvugira bwataye murongo ni nabyo no muntu yavuze ati iriya sinayo Isiraeli ivugwa muri Bibiliya reka mbaze uwo muntu yashize hiyo comment abyaye umwana akankura umugi yahita mwica oya abana bacu badakijwe tuzahita tubima ibiryo kuki tugira iyo myumvire nuko ari abana bacu nyine none nabare nabona abana b'Imana kandi n'abana b'isi ndavuga mu buryo bafite uburenganzira bwo kubaho nk'abandi bose nibwira ko ni ukuvanga ibintu kwizera ni ubuntu bashobora kwizera cyangwa ntibazizere ariko bagomba kubanza kubaho cyo ni kimwe kuko n'umuntu akizwa kuko ariho ibyaha birakogwa muri Isirayeli pe hari utubare hari ubutinganyi hari abantu biberaho ubuzima nk'ubw'abandi bantu bose ariko nabizera nabo barahari nguye nk'urugero kuri nge judaisme ni inyangamugayo kuturusha kubera ko ibintu byose bibiri ivuga mu bitabo bitanu bya Mose barabikwereka ku butaka ubutwahakana ko batari umutwe muri byose ubutwahakana ko badahinga bakigisha isi yose guhinga bahinga ku buso bwa 30% twahakana ko amarembo adahora kinguye bakira ba mukerarugendo barenze miliyoni enye twahakanikize ibyo ntabwo twabihakana bivugwa mu bitabo bitanu bya Mose kandi barakwiyereka mu buzima busanzwe yego hanyuma ibyo twabirenza amaso dute ariko ni nabo bakubwira ati abatumva ibyo turi kuvuga niho bahera bavuga ati icyo gisirikare cyabo nabo cyakinguye imiryango ku batinganyi urabira ati n'abatinganyi baremera abihinduje ibitsina baremera nagira nkubwira ko batari abakristo sibyo ntabwo barahabwa ubuntu ariko amategeko ya Mose arabibuza ubutinganyi umutinganyi n'umufata magabo w'igitingwa n'ibiki byose biri ariko nibivuga kuri nge si byiza gufata abantu ngo bashire mu gatebo kamwe ni nk'uko wabyo kuko avuga ngo buri munyarwanda wese yarishe muri 94 yego ubuse ntiwabukabije wabukabije iyo uvuze ngo abapastori bose n'abapagani
wabukabije wabukabije yuvuze ko nta rubyiruko ruzima rukibaho mu Rwanda nabwo wabukabije cyane cyane izimvugo zishira abantu mu gatebo kamwe ntabwo ari byo nakubwiye ngo niba no mu muryango wa kwa pastor bose badashobora gukirizwa icyarimwe niko n'igihugu tavuga ngo mu gihugu ngo abantu bose ngo bazabara abere ngo batanywa inzoga batajya mu butinganyi no reka nkubaze Yesu ko yabwiye abigishwa ngo muraboneye ariko simwese ahibereye ntekereza ko iyo myumvire itari ukuri aha reka tuvuge rero isere mu buryo bw'ubuhanuzi ko muri kino gihe turimo nacyo bamwe bakomeza kubitekerezaho ni nacyo cyanteye no kongera kuganira namwe Isirayeli ihanganye umunsi n'imitwe twaze tuvuga no mu buryo bw'ubuhanuzi tuze kubivuga Isirayeli imbaraga ikoresha nubwo mwavuze yuko Amerika ibashyigikira ni nabyo abantu bavuga ariko ibihugu byose Amerika ishyigikira siko bibayeho nk'uko ibayeho ko Amerika ishyigikira ibihugu byinshi cyane bikorana nayo ariko ni gute Isirayeli basha kugera muri Iran ikicirayo umuyobozi mukuru wa Hamas izo mbaraga izivana ni gute basha kugenda ikagera ku muyobozi mukuru wa Hezbollah ubaho yihisha imyaka n'imyaka ariko bakamugeraho ni gute Israel igenda ikagera ku muyobozi ku bayobozi b'ikirenga ba Hamas aho baherereye hose ikagenda ibatorwa sinabwo bwa mbere bibayo hari abantu bigeze kubicira abakinnyi bagiye muri Jeux Olympiques ngira ngo ni muri Brazil bari ariko abo bantu barabatoraguye bose ibyo byihe byose barabimaze so ikintu cyo guhora reka tuvuge rwa gatoya ku kijyanye na n'ubuhanuzi kuri Israel Bibiri Imana yabavuzeho iki gikomeza kubahesha imbaraga ziriho n'uyu munsi bagasurvivinga mu bihugu bitabakunda. Reka nsome Zakariya 12 murongo wa 2. Haravuga ngo dore nzahindura Yerusalemu igikombe kidandabiranya amahanga yose hakikije i Buyuda. Ubwo bazabagota ubwo bazagota Yerusalemu. Uwo munsi Yerusalemu nzahindura ibuye riremerera amahanga yose. Abazagikorera bose bazakomereka cyane kandi amahanga yose yo mu isi azateranira kuhagwanya. Uwiteka aravuga ati uwo munsi nzakanga ifarashi yose kandi uyiriho nzamuteza ibisazi nzohereza amaso ku nzu ya Yuda Amen. Kandi amafarashi y'amahanga yose nzayahuma amaso abatware b'i Buyuda bazibwira bati abaturage b'i Yerusalemu nibo maboko yacu kuko bafite Uwiteka nyiringabo h'Imana yabo amen amen mu byukuri hashize imyaka irenze 3000 ubuhanuzi buhanuwe nibwo buri gusohora uyu munsi mu gihe umugambi w'Imana utaruzura kuri Israel ndavuga Kristo ngo aze kwima nk'umwami muri bo Imana ntishobora kubatandukanya n'isezerano ya Dawidi. Bazakomeza kurindwa, bazakomeza kubana n'Imana, ni imbaraga bazikura. Nakubwiye ngo Imana ihumbije babyuka batakihari. Abantu bose bahakikije bose bazahura n'ibibazo. Kubera bo. Kuri bo. Kuri nge umuntu yasha yabaza ubwenge yakwiga kubana nabo neza. Isezerano se rigasohora gute kandi wumva bazakomeza guhinduka igikombe kidandabiranye none urebye inshuro UN iterana kubera Israel buri gihe kabisa n'abamutekano ura ifite ibibazo bya Israel uzi imyanzuro UN imaze gufata banza ari 160 na kubera Israel ariko barashahari ni igikombe kidandabiranye amahanga ariko umuntu wese uzabateranira azagwa aribo aziza kuri nge nemera bibiliya nk'uko iri ku ijambo ry'Imana niko kuri kuhari kandi usibye kwibesha nta kintu wakora ngo bihindure ibi icyo Imana ivuze kingana n'icikoze niko kuri kuhari ubuhanuzi bafite nubwo yego ejo bundi rero twabonye Iran bagabaho ibitero usibye ko bitari ubwa mbere ariko noneho byari uburyo bweruye biturutse Iran bizwi ko ari Iran bivuye none biturutse muri Hamas ntibivuye muri Hezbollah biturutse Iran birazwi ko bivuye muri Iran tubona Iraq barabyinye bati Isirayeli bagiye kwisiba ku ikarita y'isi
tona ngira ngo na Recep Erdogan ari ibintu yavuze perezida wa Turkiya avuga ati rwose uyu mugambi wa Iran turawushyigikiye nibindi byinshi byagiye bivugwa wewe byakire gute rira jo rubona ukuntu ari amabombe yamenekaga kuri Israel kuri nge ryari joro ribi kobera ko Israel ntabwo nifuza kwirimbuka ku ikarita y'isi kandi nagira ngo mbwire abadukurikiye ntibizongera kubaho pasteba kuba yimereye nabira ntabwo bizongera kubaho none se ndaka nkubaza ubu bari kugwana mu byerekezo bine kandi ngabo bagwana nazo zirakomeye bongeho cyane yego sibyo yego Irani kuri ubu nico gihe cyayo cyo gukubitwa hasi yego kandi ari bwikomeye umvise amagambo ya Ayatollah Khamenei yavuze yaravuze ati tugiye gutanga isomo igihe kirageze kugira ngo twerekane imbaraga dufite ati niba ngana ngombwa ni intwaro za nuclear zirakoreshwa nta kibazo kuri ngewe simfite ubwoba have na buke kubera ko hari kuva muri 1948 umutino utoshe yego hari igihuguzi cigeze kibahangara kikaba amahoro cyangwa se kikabatsinda oya ashobora kwibaza hari igitabo kimwe cyanditswe n'umu sirikare w'umu Egiputa yarafite nyina usenga w'umukristo yego hanyuma ya mu ntambara na Israeli cyagihe muri ya ntambara y'iminsi itandatu none yaramubwiye ati ariko bari abantu ushaka bareka kujya kubagwanya avuga ati mama ceceka arangije aragenda yaravuze ngo mu misozi ya Sinayi yabonye umugabo muremure adafite ahagarukira bagatera bombe akayisama akayishyira mu mfuka ariko yabivuga ko yabonye umwiyereko se cyangwa byari yabibonye n'amaso none se reka nkubaze abantu bari bake badafite ubushobozi nk'ubwo bafite uyu munsi ni gute bashobora kugwara n'ibihugu bitandatu bakabitsinda bafite ibintu byose baba kubye inshuro nyinshi mu ngabo mu bifaro mu ndege n'ibintu byose hanyuma bakabasha ku Imana ibasha kugwanana nabo ikabatsindira kuri nge mbona inyuma ya Israel hari ukuboko kw'Imana hari ukuboko kw'Imana kugira ngo batava ku ikarita y'isi hari ukuboko kw'Imana kugira ngo isohoze ubuhanuzi hari ukuboko kw'Imana kugira ngo isohoze ibyo yagambiriye uwakumva ubwo yavuga ati hari ukuboko kwa Amerika ukuboko kwa Amerika yani kuva kuri Adamu Imana ntishobora gukora idakoresheje umuntu ntishobora kuza gutya na Satani nawe ntashobora gukora adakoresheje umuntu umuntu ni igikoresho cyiza cy'Imana cyangwa ashobora no gukorera Satani Amerika niba yemeye kujya mu ruhande rwabo nyembibonamo umugambi w'Imana kubera ko bakagombye bashobora gutereranwa n'isi yose sinibwira ko rero kuba Amerika iri mu ruhande rwabo ari ikintu kibi ntabwo ari ikintu kibi ni ko kuri kwanjye ikindi kibazo cyanjye urabona bigana hehe biragana hehe ibingibi turimo izi ntambara zibonye navuga ko noneho intwaro z'abarabu benshi si bose kuko Arabia Saudite ntitumvamo cyangwa za Qatar ibyo nabyo ni bihugu bikomeye ariko nabyo burafite uruhande bitekereza naho biri kubera ko nabo buriya nabariye ba Amerika Qatar na Arabia Saudite burya hari ukuntu bumvikana na Amerika ibyo babemeranya ariko ibibonye biriye ubona bigana he aho bigana urabona sinzi abarabu ntibazabasha kunyumva ariko hari abatwumva bumva ibyo abarabu nabo batekereza njya mbona muri comments abarabu ni bene Burahamu hanyuma mu by'ukuri bahawe umugisha ariko kuri nge ni ikosa ni icyaha gufata umugisha wahawe ntacubaye biriya bihugu nka Kuwaiti Arabia Saudite Katare kugera na Iran nako umwarabu hari ku isi hose n'abantu bahawe umugisha
gufata umugisha wahawe ukawukoresha mu kurimbura ubundi bwoko gukura abantu ku ikarita y'isi. Kuri nge ni icyaha gikomeye umuntu wese adakwiye gukora ku isi. Kubera ko n'abakire bakomeye ku isi hari ukuntu barenganya abakene, akabyuka akavuga ngo singushaka ha n'ubutaka n'ubwange. Ntabwo uzi inkuru ya Naboti na amwakuruzabibu. Ni nk'uko bigenda, abarabu barese bagakomeza bakabaho bagatera imbere ku Imana yabahaye umugisha, ntibagwara inzika isi babandi ku ikarita y'isi. Byaba bibatwaye iki? Hanyuma nibakomeza kubera ko nagira ngo tugigaze. Yego. Gaza urayireba mbere uko yasaga, none yarasenyutse pe. None reba Gaza uko isi uyu munsi yarasambutse yararangiye. Biriya bintu wavuga ko ari umugisha cyangwa ni umufumo, ariko nyine barabishyira kuri Isirayeli. Babishyira kuri Isirayeli nibo babashotoye. Twirengagize ko ari umunsi bapfushije 1,200 by'abantu. Nubu harimo abayahudi bari bakiri imfungwa, abarabu nubu barashafite imfungwa 100 zikiri hariya. Yego. Ni Isirayeli yabyutse irashotora cyangwa ni Hamasi? Ni Hamasi. Ibyo tubyirengagize. Bene Aburahamu rero batari abakristo, ndavuga judaism. Bo kuri bo ijisho ryacaho rigwirindi. Aha. Urumva? Si abakristo, twumvikane. Ntabwo ari abakristo. Abakristo ni bo ukubita hano ukagwana hano. Ariko abandi bo si abakristo. Nagira ngo mbibibutse. Umujinya wabo ni umurandura nzuzi. Kandi watanze urugero rw'igihe babicira muri Jeux Olympiques. Hari umuntu mu babigizemo uruhare uzi yasigaye ku isi. Bakareka barabatoraguye kandi ntibibeshye. Ntabwo bibeshye. Icyo nagira ngo mbabwire rero, abarabu nibakomeze umugisha Imana yabahaye, bakomeze batere imbere, nta na kimwe babuze ku isi. Bari mu bihugu bikomeye byahawe umugisha ku isi, nibakomeze umugisha wabo. Hanyuma bareke Isirayeli ikomeze ibeho. Urabona byaganisha ku ntambara ya gatatu y'isi ugeze kubivugaho? Yego. Aho biganisha ni ku ntambara ya gatatu y'isi. Hano naho nagira ngo nibutse abakristo, hari ibintu bimwe bagiye biga bivuga ko intambara ya gatatu y'isi ishobora kuba tutakiri inaha. Ariko Matayo 24 havuga ko dushobora no gusogongera ku mubabaro. Kandi muri ibi nabyo hahishwemo guhigwa kw'itorero. Ibi ngibi byize intambara byose biri kuba bihishwemo guhigwa kw'itorero. Kandi abakristo ntibabizi. Ubu turi gufana Isirayeli, tugafana Abarabu, tugafana Irani, tugafana Amerika. Ariko ntituzi ko umugambi mugari uhishe muri ibi ari ukurimbura itorero. Gute pasto? Nguhe urugero. Yego. Irani irimo gushigikira ibyihebe mu bihugu byose, ngira ngo na Kongo birahari. Sibyo? Islamic state barahari muri Kongo byaragaragaye. Hari raporo zagaragajwe. Urebe Nigeria ibyo bari gukora. Urebe Somalia ibyo bari gukora. Ahandi hose birahari. Ikintu cya mbere bafite warerije ni umukristo. Barashaka kurimbura ubukristo burundu, ariko ntabwo ari kurimbura Israeli gusa, harimo kurimbura ubukristo. Ariko muri Israeli bavuze ko atari abakristo nyine. Icyo ni igice kimwe. Icyo ni igice kimwe cy'abantu bahigwa n'iterabwoba. Ariko abakristo bamerewe nabi hafi ku isi. Noneho abakristo bakubwira ngo dusenge Imana. Abakristo bo mu Rwanda baratese ku buryo nyine dusenga imiryango ikinguye, Leta irabyemera, nta kibazo dufite. Ariko ntekereza ko abantu bari Nigeria basenga bihishe. Umukristo ari Somalia uyu munsi cyangwa ari Sudani. Ibyo ndiho ndavuga arabizi. Aho kugira ngo dusenge. Ikindi, iyo urebye idini rya Isilamu ukuntu riri gukura. Idini rya Isilamu ni abantu bakora ibintu byiza pe, nta kintu dupfa nabo. Ariko hari indi mitwe ibiyitirira. Ariyo
ikoresha iterabwoba. Iyi mitwe imereye nabo ubukristo ku kigero giteye ubwoba. Kuri nge rero ni ugusogongera umubabaro nk'uko byanditse muri Matayo 24. Hanyuma biraganisha rero ku ntambara ya gatatu y'isi. Tituzi ngo izaba itorero rikihari cyangwa izaba nyuma, ariko byo iyo igeze mu marembo. Intambara ya gatatu y'isi isubana rero izahura na ya ntambara ivugwa mu byahishuye 15 ya Armageddon. Yego. Niyo ntambara ya gatatu y'isi. Iyo urebye kandi hari n'ukuntu tu Yesu yaravuze ngo muzumva intambara n'impuha za ubu rero ntabwo ari kuzumva gusa ahubwo turi kuzireba. Iyo ubaza ibihugu biri mu ntambara ku isi uyu munsi ubona itaratangiye ahubwo hasigaye gusa ko biriya bipuissance biterana bya bibombe kirimbuzi ariko ubundi bari mu ntambara. Bari mu ntambara ntekereza ko ni turi gusogongera wenda ibikomeye bizaba tutakihari ntabwo tubizi tuzigiye bizabera, ariko intambara ya gatatu y'isi iriteguwe abantu barangaye n'abakristo bonyine. Nibo batazi ngo turi gukora iki, nibo bazi ngo turavahe turajya he, ariko ibi bintu byose icanyuma nasorezaho rero byose biteguriza Yesu kugaruka. Kubera niwe azaca intambara zishire. Niwe azaza acecekesha ibi bintu byose. Reba ikibazo cy'ibyorezo. Reba ikibazo cy'umutekano ku isi. Reba ikibazo cy'ubukungu. Reba ikibazo cy'ubuzima. Kanseri imeze nabi. Abantu benshi bafite amakuru mabi y'ibyo babasanzemo nyine bitari byiza. Hari ibintu byinshi bigaragaza ko Yesu ari hafi kugaruka. Hanyuma ngaruke ku bakristo bene wacu, nibo abantu bafite inzara y'ibiryo. Iyo basenga Imana ibaha ibiryo. Birasa nkaho bavumbuye ku isi yabasize bayiruka inyuma, ariko ntibiteguye ko Yesu agaruka. Dukwiye kuba turi abantu bakora cyane, tugakora ibyo twakagombye gukora, ariko twiteguye ko ibi biri kuba biri guca amarenga ko Yesu ari hafi kuza. Ibintu byose dukora tukabikora tuzi ko Yesu azaza. Kubera ko iki ni kimwe mu bimenyetso binini gihagarariye ibindi, kigaragaza ko Yesu ari hafi. Ndashaka kubabaza akabazo. Hari igihe Ariel Sharon yigeze gusa numvikanye na Yasser Arafat wayoboraga kiriya gihe Hamasi, basa n'abumvikanye amasezerano y'amahoro. Ubona ko ari agace bishoboka ko habamo umutuzo mu maso yawe no mu mboni zawe. Nta nubwo ari Yasser Arafat gusa basezeranye. Baheruka gusezerana na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu kuri ya nzu ndende cyane ku isi ya Dubai. Icyo gihe bamanitse idapo rya Israeli. Nibwo bwa mbere byari bibaye ku isi. Basezeranye na Arabia Saudite. Yari umuhuzi icyo gihe. Ego. Bariho baragerageza kwiyunga hagati y'umwana Isaka na Ishimayeli. Bariho baragerageza kwiyunga. Kandi ibyo nabyo ni bimwe mu biteguriza Yesu kugaruka. Nongere mburira Abarabu. Umugisha bahawe nibakomeza kuwukoresha mu gushaka kurimbura abandi ku ikarita y'isi, bazakubitwa hanyuma baze noneho baciye bugufi bemere kwiyunga. Kubera ko Yesu azaza ubwo bwiyunge bwarabaye. Pase wigeze kuvuga ngo abakristo n'abayisilamu bashobora kuba bahuza, binyibutsa amafoto nyir'ubutungane Papa ari kumwe na bamwe mu bayobozi bakuru b'idini ya Isilamu hirya no ku isi. Hari nayo tujya tubona bakarabya ibirenge. Ubona hari icyo bivuze biriya bintu? Bamwe bayakoresha nk'ikimenyetso cya ekuminizme, berekana ngo kwihuza kw'amadini, kandi nabyo abantu ntibabifate ho rumwe, ntibabivuge ho rumwe. Bibiliya iravuga mu Baroma, iravuga ngo kubakunda Imana byose bifatanyijemo kutuzanira ibyiza. Kuri njye kwiyunga kwabo biri mu mugambi wa Antikristo. Kubera ko mbere y'uko Kristo aza kwima ingoma y'imyaka 1000, Antikristo nawe azakora nk'ibyo Kristo azakora nyuma. Ego. Azagerageza gucecekesha intambara, azagerageza kuzana amahoro, azazana ubukungu busubire ku murongo. Ikibazo cy'ubuzima kizakemuka,
n'ibindi kubyo abantu bose bazamuramye bavuga ngo niwe niwe Kristo hanyuma inkuru nziza ku bakristo bibiri bavuga ngo hari kimubuza kugeza igihe kizakurirwaho itorero nta bwami bubiri bushobora kuba mu kirere kimwe ntabwo Kristo yaba ari umwami ku isi hanyuma ngo n'Antikristo nawe abe umwami ntabwo byashoboka nabyo biganisha hahandi Yesu ari hafi kuza aha umukristo dukurikiye umunsi yabonye ziriya ntambara asengera iki icya mbere ni ugusenga kugira ngo zigabanye ubukana kubera ko Bibiliya ivuga ngo Imana ntishimira ko hari n'umwapfa yifuza ko abarimwe bose babona ubugingo bakizwa niwo mugambi w'Imana ndavuga kuva kuri Kristo kuri nge iyo numvise ngo abana muri Palestine bari gupfa bakavuga imibare ibihumbi bimaze gupfa numva atari ikintu cyo kwishimira nta mubyeyi n'umwe ku isi yakwishimira ibyo bintu nta kuri nge n'umugisha ko nazaye muri Iran guhindura abantu kuba abakristo mbese ndavuga Imana icinzira y'ububyutse ibi bihugu bika bigakizwa byaba ari umugisha kurutaho nanone mbwira abisirayeli abisirayeli nyine barakomeye ku mbunda barakomeye ku migwano Imana iri kumwe nabo ariko nta mbunda ishobora kuzana amahoro UN aho imaze imyaka 20 muri Congo amahoro yaraje aho bamaze imyaka myinshi bari amahoro yaraje Somalia ko bamaze mu imyaka hafi nka 30 amahoro yaraje byaranze nta mbunda nimwe ku isi irasa amahoro azanwa no guhinduka mu mutima nk'ubu maze igihe nkurikira izi ntambara nkibaza nkunda kubaza ikibazo mandamu nkamubaza ibi bikomere abanyapalestine bagize uyu munsi ninde muntu azajya kubyomora ninde mukansara ntawe ni ukuvuga ngo kuri ubu nabo ariko bagendera kuri cya kindi kijisho rihorerwa irinde yego ariko nyine ibyo ni uruhande rumwe ibyo ni uruhande rumwe rw'amasasa ariko hari no gukomereka kw'amarangamutima umujinya ukomotse muri intambara uzafata nk'ibisekuru byibuze bitatu kuri nge rero ni ikintu kibi kuba isi kirimo guhembera ubugome bituma abantu bazakurana ugwango nkuriya perezida wa Hamas nababajwe n'ukuntu abahungu be bapfiriye ku rugamba muri Palestine hanyuma nabo bikarangira apfuye nabo bakamurasira aho yari yacumbitse muri hoteli niba dushobora kuraga n'abana bacu ugwango kugeza igihe banezererwa no gupfa ngo bajya ku rugamba kuri nge ni ikintu si wo mugambi w'Imana twakagombye gukora ibindi abantu bagahinga bakeza bakajya mu ikoranabuhanga isi ikaba nziza kuruta uko twayisize ariko niba umugisha twahawe ugaruka guhindura ahantu amatongo isi ni ikintu kitari cyiza babarambaza aka kabazo kanyuma nako dusoreza uyu muntu yaravuze ngo nibyo muvuga by'uko isi rero ngo urusengero zongera kubakwa rwa Yerusalemu ngo ni ibinyoma iyo umuntu avuze ngo ni ibinyoma yari agenda kuri cya kiganiro twakoranye ubushize ati barashaka ko abayahudi barashaka kubaka urusengero abayisilamu nabo bakarwana kugira ngo uriya musigiti utavaho ukagira ibibazo iyo ubyumvise uyu waravuga ati nibyo batubeshya by'uko ngo barwana kugira ngo bakure urusengero ati ntiruzubakwa sinzi icyo ashingiraho ariko kuri ngero uzubakwa n'igishushanyo mbonera kirahari n'ibikoresho barabitweretse ese ubwo si ukugira ngo bashimishe abakerarugendo babasura ntabwo ari ugushimisha abakerarugendo ingengo y'imari yo kubaka urusengero iri mu gisirikare cya Isirayeli kwinshi kugira amafaranga menshi ibintu byose biriteguwe kandi ntibagira ibinyoma nkatwe n'abanyakuri ibyo bakubwiye nibyo biba biri ukuri rero ntekereza ko umuntu wese ashobora kubivuga uko abishaka ariko nyenda bizi ko ruzubakwa kubera ko Kristo ntashobora kuza hatari urusengero urusengero ruzaba ruhari kandi Imana ntiyigeze ikura isezerano
kuri bo gusa nangiye imitima yabo abanyamahanga dukizwe ariko isezerano irashari rya Isiraheli. Yeah. Nubuntu twagiriwe kuba twarakire Kristo mwami n'umukiza. Yeah, murakoze cyane. Tubashimire mwese abadukurikiye, tunashimire pasteli urese afite uruhande abyumbaho, benshi bemera nk'ibyo twavugaga bitewe nuko natwe turi mu murongo w'ivuga butumwa rya Gikristo, ariko nabemera mu wundi buryo nabo turabubaha. Turabashimiye rero, turabashimiye ko mwaduha umwanya kugira ngo tuganire. Reka dusoze tubasaba gusenga kubw'uyu mwanya, kugira ngo wa mugani itorero ikomeze kuzirikana icyo kintu ribiha agaciro, ryumve ko ifite imbaraga. Mwami Yesu Kristo, turasenze kugira ngo dufashe kutaba abafana b'intambara no kogeza ibiri kuba, kukutishimira k'umuntu n'umwe apfa, ahubwo wifuza ko abaremwe bose babona ubugingo. Umugambi wawe nuko isi yagomba kuba nka Edeni, ikabaho ari nziza, none icyaha cyaje kwangiza isi. Ibi byose bishingiye ku cyaha. Turasenze kugira ngo abantu bashoboze kukumenya, baba Abayahudi, baba Abarabu, n'abandi bantu bose ku isi batarakumenya. Usuka umwuka wo kumenya Imana, abantu baguhindukirire, uzabukoze. Kandi nasenga itorero kugira ngo rishoboze kuba maso muri iki gihe. Itorero rigusogongera ku mibabaro, ndasenze kugira ngo ukomeze abizera. Ntabwo twakwibagirwa abari Sudani, abari Somalia, abakristo bari Nigeria, bari gutotezwa uyu munsi, bari mu mitwe, mu maboko y'ibyihebe. Turasenze ngo imbaraga zawe zigaragaze, ukore imirimo ikomeye, ukore byose kubwo urukundo rwawe. Turagushimiye akagahengu kiduhaye ko gusenga, buri wese umushoboze mwami kugakoresha neza no kwiyubaka. Urakoze. Mizina ya Kristo Yesu. Amen. Amen. Amen.